Yes, alright. Nizere ko mumeze neza aho mikudukurikirana mu manda zigiye zitandukanye. Bahe ikaze none hano kuri The Focus nk'ibisanzwe. Filimi itangira tubona abagabo babiri b'abirabura bagaragara nk'abasirimu bambaye n'amakariso atandukanye n'ay'abandi bari kugurishwa kuri cyamunara. Baba banaziritse iminyururu mu majosi ahantu hagaragara nk'aho wajya ngo ni isoko bagurishiriza abacakara. Nyuma y'ibingibi rero filimi isubira inyuma ngo batwereke uko ibingibi byose byatangiye. Iyi filime igaruka ku bavandimwe babiri badahirukanye bavukana ku mubyeyi umwe, Regis na Joel Glassdale, baba baraturutse muri West Indies, igihugu cyabo zari cyo muri Caribbean. Abavandimwe babaho ubuzima butandukanye. Joel aba ari umugabo w'umwirabura ugira ibintu by'irondaruhu cyane, amaze iminsi afunguwe nyuma yo gukora icyaha cyo gucapuza isakoshi y'umukecuru. Magingo aya rero aba ari kwibanira na mama we n'agakobwa ke k'imyaka 9. Gusa abamaze igihe kinini ari mu bushomeri kandi ayo makosa yose akayashyira ku ivangura ruhu akarya ritumye ameze gutyo, cyane cyane kuba nta kazi afite. Gusa mu by'ukuri nta gatege aba yarashyize mu gushaka akazi. Ku rundi ruhande rero, Regis ni umugabo w'umumetisi uba warashatse umugore w'umuzungu afite n'umwana w'imyaka 9 w'umukobwa. We rero aba yibera mu mujyi w'abasirimu cyane ndetse akaba ari n'umuntu ukorerana n'abantu bo mu nzego zo hejuru. Regis aba afite akazi mu mujyi aho aba akora nk'ushinzwe gufasha meya. Umunsi umwe rero, Regis yakiriye telefone kuva kuri onkle we imumenyesha yuko papa wabo ari gupfa kandi uwo musaza akaba yarasabye yuko byibuze mbere yuko agenda yahura n'abana be bose. Gusa Regis ntacyo aba yitaye kuri uwo musaza uri gupfa, cyane ko n'ubundi uwo musaza aba yaramuteranye kera akiri umwana. Ubwo rero yari kurya ibya nijoro n'umuryango, umugore we umeze nk'umusazi yatangiye kumukanga uko azamuca inyuma n'abandi bugabo igihe yakanga kujya kureba icyifuzo cya papa we cya nyuma. Umutipe wacu rero amaze kubura amahitamo atabishaka yaremeye. Umunsi ukurikiyeho, Regis ajya gufata indege ngo yerekeze mu mujyi iwabo aho papa wabo atuye. Ku kibuga cy'indege rero ahura na wa muvandimwe Joel nawe uba uje kureba papa wabo. Abavandimwe bamaze imyaka irenga 10 batavugana bashyira ibyo bapfaga ku ruhande bakemera gutega taxi bombi ndetse bayigendamo bakaza kugera aho papa wabo aba. Bamaze kugera iwabo kwa papa rero babetse tantine wabo n'abandi bana b'abakobwa bavukana kuri papa we. Kumbe buri uyu musaza baragiye abyaraguza abana impande zigiye zitandukanye. Ibi ngibi bifite binasobanura impamvu Joel na Regis baba bafite ibara ry'uruhu rutandukanye. Wa musaza rero yagize akamwenyu akibona abana be b'abahungu bonyine imbere ye. Mbere y'uko apfa rero yabwiye Regis na Joel ko abaraze umutungo udasanzwe ibintu bishimisha abo bavandimwe. Ubwo n'amatsiko bagategereza ngo bumve umutungo wabaruzi udasanzwe. Gusa abavandimwe baza gutungwa no gusanga umurage wabo ari urwandiko rwo kurekurwa mu bucakara bw'abasekuruza babo. Uru rwandiko rero rwahabwaga abacakara bake cyane baruhawe n'ababakoreshaga, cyane cyane kubera imirimo idasanzwe babaga bakoze. Ikigaragara cyo rero abasekuruza ba Regis na Joel baba barahawe uru rwandiko rwabaherezaga uburenganzira bwo kuva mu bucakara kera cyane, mbere y'uko n'ubucakara bucika muri cya gihugu cyabo cya West Indies. Gusa kubera ukuntu baba batitaye ku gaciro k'uyu murage wabahawe, batangiye guhanahana urwo rupapuro ndetse birangira ku bushake batangiye kuruca kandi imbere y'amaso ya mushiki wa papa wabo. Ndetse nk'ibyumvikana, ibi ngibi biramurakaza umukecuru agahita yemeza kwigisha ibigori igisomo, bityo ahita batumura inkono y'itabi yari afite ndetse agahita abohereza mu kinyejana cya 17 aho ubucakara bwari buri kuvuza ubuhuha. Mu mashusho akurikiraho rero tubona Regis na Joel bicura bakisanga ahantu mu murima hafunguye. Bombi bari kwibaza icyababayeho. Abirabura bafite ubwoba bwinshi babaciyeho biruka, ndetse ubwo muri ako kanya abahigaga abacakara nabo barahagera bahita banafata Glassdale na Regis. Ubwo bombi babatwaye ku isoko bacururizaga abacakara ndetse babagurisha kuri Monsieur Jordan, umugabo wari ufite imirima myinshi. Ubwo rero Jordan yashyize Joel mu murima aho aba agomba kuzajya akora ari gukontorerwa na Henry, umumanage wari umucuyi cyane ajya n'iroda ruhu ryinshi, mu gihe Regis uyoherejwe mu gikoni ngo ajye atekera abakire. Nyuma bidatinze baba bavandimwe bahuje papa baje kuvumba yuko basubiye mu bihe, bakaba basubiye mu 1780 aho ubucakara bwari bumeze nabi. Mu mashusho akurikiyeho rero, abacakara bategetswe kumva umupadiri wari kubasomera imirongo ya Bibiliya yo kubeshya, avuga ko handitse ko abirabura bagomba kubaha abazungu. Gusa kubera ko Glassdale na Regis ari bo bonyine bari bazi gusoma, banga kwemera ibyo binyoma ari kubabwira. Ndetse Regis mu buryo butunguranye akanasoma akarongo ka Bibiliya wa mupadiri akumirwa. Nyuma rero kuri uwo munsi, Joel yatinze kuza mu murima ndetse biza kurangira kubiswe na Henry. Ubwo rero amaze kurambirwa ukuntu Henry yahuraga mujujubya, Joel yarirutse ngo arebe ko yatoroka muri iyo mirima. Gusa biza kurangira kubisa umutwe ku giti cyari kiri hejuru
ahita yikubita hasi arasinzira kubera iri kosa rero yari akoze yahaswe inkoni imbere y'abandi bose. Kuri uwo munsi rero Regisi nawe yahamagaye mu biro bya Monsieur Jourdain, aho ubushobozi bwo gusoma bwari bwamaze kumenyekana. Jourdain rero atangira kumushimagiza avuga ko ari umucakara uzi ubwenge, hanyuma kubera ibyo ngibyo amuhereza uburenganzira bwo gukontorora abandi bacakara afatanije na Henry. Ariko ubwo muri ako kanya Joel nawe bari kwitabwaho n'undi mucakara w'umugore witwa Rosalie, kandi ubwo aba amaze iminota itanu yonyine ari kumwitaho. Ariko Joel ako kanya batangiye guheheta ngo no kumukunda, ndetse umwanya nko guhumbya cyarahindukiye ngo kimusome gusa birangiraho gikatiye. Ndetse Rosalie ahita amumenyesha yuko ari mu rukundo n'undi mucakara mugenzi witwa Isidore. Noneho Joel umujinya umwicaye arimo. Umunsi ukurikiyeho rero Regis yatangiye za nshingano ze nshyashya, atangira kumenaho amazi no gutegeka abandi bacakara ngo bakore imirimo yabo. Ndetse Joel yatunguwe no kubona umuvandimwe we ari kwifata nk'abazungu, atangira kumuhukura amubwira ko ari umuntu wikunda. Gusa Regis nta n'icyo yari abyitayeho, ahubwo yakomeje kubaha bose wamuhaye izo nshingano nshyashya akajya amushyira raporo y'uko umunsi wose wagenze. Ndetse byaje kurangira abandi bazungu bose babana na Monsieur Jourdain bamenye yuko Regis aba azi gusoma, hanyuma batangira kumuserereza. Noneho batangira gutera urwenya bamuserereza bibaza niya uko yamenye gusoma yamenye no gucuranga piano. Gusa abantu bose baje gutungwa no kubona Regis azi gucuranga piano kandi neza. Ha, gusa ibi ngibi bituma ajya guhabwa ibihano n'abazungu bakamuha isomo bwo kumenya ubumenyi. Ubwo bombi rero bamaze kubihaga, Regis aba ashaka kwitorokera. Hanyuma igitondo gikurikiraho abo bavandimwe uko ari babiri basimbukira mu igare bari rivuye aho ngaho mu ibanga rikomeye. Igare batwaye n'umuyaga w'umuyahudi witwa Isaac. Rimaze kubageza iwe rero Isaac ahise aza kubareba ndetse ahita abamenyesha yuko kuva urugendo rutangiye. Abo bavandimwe rero batangiye kumusaba imbabazi, gusa baza gutungurwa no kubona Isaac atangiye kubitaho neza cyane kubera ko nabo nk'abayahudi bagiye bagirirwa ivanguramoko mu buryo budasanzwe. Nyuma bidatinze ariko abakozi ba Monsieur Jourdain bageze iwabo wa Isaac, aho baba baje gushaka aba bacakara babuze. Rero mbere y'uko bafatwa Regis na Joel basezeye Isaac, hanyuma baracika baciye mu muryango w'inyuma. Kuri baje kugera ku mucanga ku mazi aho bahita bajya mu kato mu nyanja. Bari mu mazi rero baje guhura n'ubundi bwato n'ubundi bwari bukoreshwa mu kujyana abacakara muri za cyamunara. Ubwo rero barongeye barafatwa ndetse bahita banafungwa. Bwa nyuma rero abavandimwe byaje kurangira n'ubundi bisanze muri rya soko ry'abacakara, aho baguzwe n'aba bakozi ba Jourdain. Gusa ku bw'amahirwe bari gutwarwa kuri ya mirima, abo bavandimwe baje gutabarwa n'ubwoko bw'abanyafurika babita Maroons. Abo ngabo bari abaturage bahoze ari abacakara mbere y'uko bose baturoka ba bosi wabo, ndetse uko ari babiri bahita bahabwa ikaze muri ubwo bwoko bagatangira kwivuga n'umuyobozi w'ubwo bwoko. Gusa Regis wari warashyingiranywe n'umugore w'umuzungu yanga gusubiramo ibyo abo bamoroni bari kuvuga ngo byo kwivugana abazungu, ibintu bitera umujinya wo muri ubwo bwoko ndetse byihuse cyane bagahita bahindukirana abo bavandimwe. Gusa ku bw'amahirwe Regis na Joel biza kurangira batorotse bano bantu muri ubu bwoko bakagera ahantu hari umutekano. Umunsi ukurikiyeho rero b'abavandimwe bisanga ahantu hatazwi, aho bahita babona wa mutantine wabo wabateyeho wa muvumo n'ubundi. Ndetse abavandimwe bose babona yuko byose ari bo wari ubiri inyuma ari bo babashije kubohereza inyuma mu bihe. Ubwo rero batangiye kumwinginga kugira ngo abakureho wa muvumo, noneho bari kuvuga ko ikintu cyose bagikora. Ubwa mbere uwo mukecuru aho abanza kubakatira, gusa abo bavandimwe bakomeje kumutakambira. Yababwiyemo akabanga ababwira ko uburyo bumwe bwonyine bwo gusubira aho bari bari ari ugusubira muri ya mirima barimo n'ubundi, bakongera bakibuza n'abasekuruza babo aribo Isidore na Rosalie. Mbese nabasaba gukosora ikosa ariko ntiyagira ikindi kintu arenzaho ubundi ahita aburirwa irengero. Gusa yasize ya nkono y'itabi idasanzwe ndetse anababwira ko bagomba kuzaza bagakururaho igihe imisiyo yabo bazaba bayisoje ubundi bagasubira aho bari bari. Gusa bombi bari gushaka icyo bakora kugira ngo bikure muri situasiyo barimo. Joel yahise yibwa ku kanya abona ibyagaragara nka Isidore ameze nk'uwikonga igitsina cy'undi mugabo, ndetse yafashe n'amashusho yabyo muri telefone ubundi ayereka Regis. Abavandimwe rero ako kanya bahise biyumvisha yuko Isidore ari umutinganyi, ndetse batangira kwiyumvisha yuko byanze bikunze ingere ryo kosa bagomba gukosora wa mukecuru yabasabaga. Mu mashusho akurikiyeho rero Joel na Regis bagarutse muri ya mirima, aho babaje ngo bumvikane na Monsieur Jourdain ku bijyanye n'igihano, ariko ntago bibahira ahubwo birangira batwitswe n'icyuma gishyushye bya hatari. Nyuma rero baje gusubira mu tuzu bararamo, aho batangiye gucura umugambi w'ikintu bari buze gukora. Nyuma kandi mu nzu mo imbere baba bari mu kirori cy'ubukwe bw'umwana w'umukobwa Monsieur Jourdain. Aha ngaha rero bahise bafata nk'amahirwe
yo kuza kubasha kujisha abavandimwe rero ahubwo babuyegeranije kirori hagati mu bacakara bagenzi babo ndetse mu ibanga rikomeye babibye inzoga imbere mu nzu aho zabikwaga gusa iyo nzoga babayiroze kugira ngo bareke urukundo rwatangira hagati ya Isidore na Rosalie gusa umugambi wabo ntabwo ugenda neza kuko Regisi abona cya Joel ubwacyo kiri gutetera Rosalie kubera ukuntu n'ubundi cyacyara musariye gusa nyuma gato babavandimwe baratungura ndetse hamwe n'ubufasha bwabo bakaza gutuma yakupure iryama n'isinziriye ibi rero birangiye bahise bimeza yuko byanze bikunze imisiyo yabo bayikemuye ibi rero birangiye bahise babona ko imisiyo yabo irangiye ndetse babizi neza ko noneho igihe cyose bashakira kugenda bahita bagenda bahise bahitamo kujya kwihorera kuri abazungu yaba bazengereje ubwo n'umwemero mwinshi baragiye binjira muri ya nzu y'abazungu banitwaje intwaro aho bagiye basabya buri umwe ndetse cya Joe kikanasoma umwana wa Monsieur Jordan ariko Regis n'abagendaga yangiza ibikoresho byaho ngaho akanakubita urushyi umuzungu wari uraho gusa mu buryo butunguranye Henry yarabinjiranye afite n'imbunda atangira kubakanga kari bubarase gusa kwa kwa ya usko fite ya nkono itabi wali buhuwe wakaita wa jenda rejisi na agono hundi vijizi bimu kanga na abjo ugo wago wakumeza ngo bimu ya kuri ya atabi wata wali gire njero gusa kwa kule kuri ya nkono itabi ngifite maji ni haji chini chivu bigara gara yuko au ya liyashiz kwe hali humuno yuwa iwi vijia kasiga inho nisans kwe haa kwe li vijua mazi ukora riru baisi wafu njiri kwa hanu mkadukuli au wali wakatewe kuwa li vijichwe kumusu kulichewe ngi jorelewa bavandi mgo se waji za marangamu patanjara uko moza kumahitamo bagiye bagira mu buzima Regisi avuga ko mu rugo rw'ibintu bitagenda neza mu gihe Joel nawe yemeye icyaha avuga ko ubukene bumereye nabi akaba ari nta n'akazi agira nyuma y'amasaha make rero babavandimwe bakirimo kwirema agatima Henry yarahageze ndetse tanga batwara hanze aho bari bagiye kumanikirwa gusa mbere y'uko bamanikwa umwana wa Monsieur Jean de Victor yarirutse avaho ngaho yirukankira mu ishyamba kubera ko atashaka kureba bari kwica abantu ubwo Rosalie yamwirutseho gusa nyuma asanga umwana yakoze impanuka yikubita mu mugezi ha ubwo abagize umuryango rero bose batangiye kugira ubwoba birukankira hafi y'uwo mugezi gusa Isidore ahita afatana n'amahirwe ngo atabare babavandimwe bityo yataka cya Henry ndetse muri ibi ngibi bahita atabara babavandimwe bariruka ngo batabare ubuzima bwabo ariko bari guhunga baje kubona kakana kari gutembanwa n'umugezi nta no kubitekereza amasegonda rero bahise basimbukira mu mazi ari gutemba mabi cyane kandi ibintu bitungura Regisi Joel ntanubwo abazi koga ibintu bituma binamugora kurusha uko byari umugore gusa ari heranja akabatabara bombi umuvandimwe n'uwa mwana Vic ashimira aba bavandimwe ariko bamutabara ubuzima bw'umwana Monsieur Jordan yabahaye urwandiko rubarekura aba bavandimwe bavugana ku mubyeyi umwe bahawe neza rwa rwandiko ruhabwa umucakara urekowe na bosi we neza nkuko yararuhawe na papa wabo ari kwitaba Imana gusa aho kugira ngo bemere ubukwikira kwizana ahubwo bahise basaba Monsieur Jordan ko yarekura Isidore na Rosalie ko byaba ari ikintu gikomeye kuri bo akanabihera rwa rwandiko rubarekura Monsieur Jordan yewe impamvu abantu bahitamo ikintu nk'icyo ngicyo gusa n'ubundi birangira yemeye muri ubu buryo rero abavandimwe ari babashije kurekuza Isidore na Rosalie gusa n'ubundi ntabwo bari bazi ngo bazabona gute ya nkono itabi ifite maji yari kubafasha gusubira mu buzima bwabo bari basanzwemo ubwo rero iminsi yari icumye ariko gake gake batangiye kugenda bakira yuko bashobora no kutazasubira mu gihe bari barimo umunsi umwe rero Isidore na Rosalie babaje gusezera aba bavandimwe bave muri iyo mirimo bigende na rwa rwandiko ubwo barimo bagenda abandi barangaye Henry yabagezeho abategeka gusubira mu kazi ndetse mu buryo bwo kubanyuzura yakuyemo inkono y'itabi atangira kwinywa ngo ubwo yari ashaka gusebya abavandimwe abaho umwotsi mu maso akwanya mu buryo butunguranye bahise babura ibintu byanatunguye Henry cyane ibi ngibi bigaragaza yuko Henry n'ubundi ari we wari wibyaye inkono y'itabi ifite maji mu mashusho akurikiraho rero babavandimwe basubira mu buzima bwabo bari basanzwemo kuri uyu munsi aho basanga tantine wabo bicaye iruhande afite na rwa rwandiko bari babahaye mu buganza bye amezi menshi rero ari icuma aho Joel aza gushaka akazi gasanzwe gukora nk'umuyede gusa n'ubundi abakiburana ngo mu bigezi ni muke cyane avuga yuko byanze bikunze bitaho bihuriye n'ivangura ruhu ndetse ku rundi ruhande Regis nawe yabarisubiriye muri ka kazi mu mujyi aho umunsi umwe yari agiye kuva mu kazi yagiye gusuhuza meya akahita atambutsa akantu k'akaburaga ariko kari mironda ruhu Regis rero utari ukibasha gupfusha nk'uko yari ameze kera yahise yemeza gusubira meya mbere y'uko ava aho ngaho akanigendera ubwo Maje ahita akomeza batwereka Regis n'umugore we bari kumwe na Joel na wa mutantine wabo bari kuganira mu rugo kwa Regis
bombi babari kwemeranya yuko rwa rugendo bagize hari uburyo rwatumye nk'umuryango begerana. Gusa kuburana hagati y'abakobwa babo bombi, abana byaje gutuma nabo bacya rwa rwandiko rw'umucakara warekuwe. Ubwo rero filimi irangiye, Regis na Jolie bari kwirukanka basanga abana n'ubwoba, bigaragara ko nabo byanze bikunze bisosobera inyuma mu bihe. Mu bucakara se n'abana bari bemewera? Iyo agafilme kacu k'uyu munsi nanga karangiye, nizaho kabashimishije. Gusa guys, ntukagire ngo ugiye gukanda like, share ndetse mwandike comment y'udu filime twaza tubakorera, kuko we are here for you. Igi ni The Focus, that's what's up, until next time, peace out. Bye.